umugoroba mwiza kuri umwe mwese mudukurikiye tubahe ikaze ku makuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda. Aya makuru mujya kugezwa nanjye mu kazi Rukundo Clarisse. Tugiye kurebera hamwe uko umunsi w'ejo uzirirwa, turebe n'ibipimo by'ubushyuhe muri rusange. Ku munsi w'ejo mu masaha ku gicamunsi muri rusange hateganyijwe ibihe by'imvura ndetse n'umuyaga uturuka mu majyepfo werekeza mu majyaruguru y'igihugu cyacu. Reka tukomeze tubabwira muri rusange ko umunsi w'ejo uzirirwa umeze duhereye masaha mu gitondo. Masaha mu gitondo muri rusange nta mvura iteganyijwe, ariko masaha ku gicamunsi ahenshi hakaba hateganyijwe ibihe by'imvura. Reka tubireye mu magambo arambuye. Mu bice byo mu ntara y'amajyepfo hakaba hateganyijwe ibihe by'umucyo ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degre selisiyusi 14 ndetse na degre selisiyusi 15. Reka tukomereze mu bice byo mu burengerazuba bw'igihugu cyacu. Naho hakaba hateganyijwe ibihe by'umucyo ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degre selisiyusi 11 ndetse na degre selisiyusi 17. Nyabihu niho hazaba hakonje, hazapimirwa degre selisiyusi 11. Naho mu majyaruguru hateganyijwe ibicu bitazatanga imvura ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degre selisiyusi 16 ndetse na degre selisiyusi 14. Akarere ka Gakenke niho hazaba ari igipimo cyo hasi, mu majyaruguru hazapimirwa degre selisiyusi 16. Mu bice byo mu burasirazuba naho hakaba hateganyijwe ibicu bitazatanga imvura n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degre selisiyusi 15 ndetse na 17. Reka tukomeze tubagezaho ibizaranga umujyi wa Kigali. Mu masaha mu gitondo mu mujyi wa Kigali naho hateganyijwe ibicu bitazatanga imvura n'igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degre selisiyusi 17. Mu masaha yo ku gicamunsi mu ntara y'amajyepfo hakaba hateganyijwe ibihe by'imvura iringaniye. Igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degre selisiyusi 26 ndetse na 26 mu majyepfo. Naho mu burengerazuba ho hateganyijwe imvura yumvikanamo inkuba n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degre selisiyusi 20 ndetse na degre selisiyusi 25. Mu majyaruguru naho hateganyijwe imvura yumvikanamo inkuba n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degre selisiyusi 21 ndetse na 26. Naho mu burasirazuba hateganyijwe imvura iringaniye, Nyagatare ndetse na Gatsibo hapimwe degre selisiyusi 27. Umujyi wa Kigali ukaba uteganyijwemo imvura iringaniye n'igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degre selisiyusi 26. Ku munsi w'ejo izuba riteganyijwe kurasa saa 11:54 za mu gitondo, rirenga saa 12:01 za nimugoroba. Mwakoze kudukurikira, mugire umugoroba mwiza.